twongeye kubaha ikaze mu kiganiro Karame Mubyeyi mugezwaho na Tuyisenge Rusi umubyaza. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe uruhare rw'umubyeyi w'umugabo mu gihe umubyeyi w'umugore atwite. Reka mbibutse ko umwana ari uw'ababyeyi bombi. Niyo mpamvu bombi baba bakwiye kugira uruhare mu kubungabunga no gusigasira ubuzima bw'uyu mwana uri mu nda kugeza igihe azavuka ndetse na nyuma yaho. Icyo ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ni uko abamama benshi baba bifuza kuba hafi y'abagabo babo mu gihe batwite ndetse no mu gihe babyara na nyuma yaho. Rero ni uruhare rwacu gutanga aya makuru kugira ngo abagabo basobanukirwe ko nubwo bagira akazi kenshi ariko bakwiye no gushaka umwanya wo guha ababyeyi mu gihe batwite, bakababa hafi, bakabunganira ndetse bakabafasha. Nk'uko tubizi, umubyeyi utwite ntabwo ari umurwayi, ariko ashobora kwibonaho intege nkeya za hato na hato. Mu gihe atwite rero aba akeneye umugabo we cyane kugira ngo amube hafi, amufashe mu byo atagishobora kwimarira. Tunahamagarira ababyeyi batwite kwirinda gukora imirimo ivunanye mu gihe batwite kugira ngo bitazabazanira akaga ko kuzahara cyangwa se kuba bahura n'ingorane zishobora guterwa n'umuruho ukabije mu gihe batabasha kuruhuka bihagije. Akaba ariyo mpamvu umugabo afite uruhare rukomeye cyane mu kunganira umubyeyi utwite, mu kumugabanyiriza imirimo ivunanye, mu kumufasha ibyo uyu mubyeyi aba atagishobora. Ni iki ubushakashatsi bwavuze igihe abagabo bari kumwe n'abagore babo babaherekeje nko kwa muganga? Bigaragara yuko aba bagabo nabo bashobora kwakira amakuru y'ubuzima bahabwa n'abaganga ndetse bagasobanukirwa ibyo batari bazi kugira ngo bashobore gufasha neza umubyeyi utwite. Mugabo nkurikiye, menye neza yuko igihe cyose umugore wawe yahawe randevu n'umuganga, byaba byiza mugiye mujyana kugira ngo ayo makuru y'ubuzima mubashe kuyakirira hamwe. Ibyo kandi bituma urushaho kwakira amakuru mashya y'icyo wakora kugira ngo ufashe umugore wawe mu gihe yaba arwaye cyangwa se mu gihe yaba ananiwe. Ababyeyi benshi bagiye bagaragaza yuko iyo bari kumwe n'abagabo babo mu gihe batwite bumva batekanye, bumva bishimye, bumva bakunzwe. Mbibutse ko ibi byose bigira uruhare rukomeye cyane mu mikurire y'umwana uri mu nda. Bituma umwana nawe yumva akunzwe kandi agakura neza ndetse akazabasha kuvuka bitagoranye. Nubwo umwana uri mu nda atavuga, ariko reka mbibutse ko yumva. Niyo mpamvu umugabo aba akwiye kwirinda amagambo y'urucantege cyangwa amagambo mabi yabwira umugore we mu gihe atwite. Usanga abagabo bamwe bajya bakoresha imvugo zigaragaza nk'aho abagore batakimeze nk'uko bari bameze mbere yo gutwita. Usigaye uri umunebwe, dore uko usigaye usa, ntucyambara neza, usigaye wirirwa usinzira. Bene aya magambo ni amagambo y'urucantege ababaza ababyeyi batwite ndetse rimwe na rimwe bikagira n'ingaruka mbi ku mitekerereze yabo. Mbibutse yuko imitekerereze mibi y'umubyeyi utwite igira n'ingaruka mbi ku mwana uri mu nda. Mugabo, menya ko ari uruhare rwawe gutuma umubyeyi utwite yishima kugira ngo abashe guha uyu munezero n'umwana uri mu nda. Akenshi iyo ababyeyi babwirwa bene aya magambo, usanga nabo ubwabo koko bibona barabaye babi cyangwa batakiri beza nk'uko bashyingiwe bameze. Cyane ko umubyeyi utwite atangira kongera ibiro. Rimwe na rimwe hari ababyeyi batwita ugasanga uruhu rwabo rwo mu maso rwarahindutse, bamwe bakirabura abandi bakaba inzobe. Hari n'igihe aba babyeyi bamwe bashobora kugira ibiheri mu maso. Noneho wasanga uyu mubyeyi yaranongereye ibiro cyane, nawe ubwe rwose akibona ko atakiri mwiza. Cyane ko na ya myenda yambaraga mu gihe yabaga yarimbye aba atakiyambara, aba asigaye yambara imyambaro nyine y'umubyeyi utwite. Iyo rero umugabo nawe yongeraho koko uyu mugore we yabaye mubi, bituma uyu mugore yiheba, rimwe na rimwe akisanga ari mu gahinda gasaze ndetse agatangira kumva atakinezererewe icyo gihe cyo gutwita. Bigatuma wa mwana uri mu nda adakura neza ndetse yanakura agakura nabi, akazavuka ari umwana utanezerewe cyangwa se utishimye. Ibi mvuga ababyaza benshi bajya babibona, kuko hari igihe umwana avuka ugahita ubona ari kugaragaza ibimenyetso mama we yajyaga agaragaza amutwite. Reka nibutse ababyeyi batwite bankurikiye ko kunezerwa
kwishima, kugira amahoro ari bimwe mu bintu bituma umwana uri mu nda aremwa neza kandi agakura neza. Ntimukajye mwirengagiza ubuzima bwo mu mutwe mu gihe mutwite. Agahinda, ishavu, amarira, kubabara ni bimwe mu bintu byangiza cyane umwana uri mu nda. Mugabo, ufite uruhare rukomeye cyane mu gutuma umugore wawe anezerwa. Igihe cyose umugore wawe atwite ni igihe cyiza cyo kumubwira amagambo amwongerera imbaraga, kumubwira ko yabaye mwiza kurutaho, kumubwira ko nubwo yabyibushye akiri mwiza, kumubwira yuko ubwiza bwe butigeze bugira icyo buhindukaho, bimwongerera imbaraga ndetse akumva akunzwe cyane, akanishimira igihe cyo gutwita, akazageza igihe cyo kubyara atarabirambirwa. Reka nibutse ababyeyi bankurikiye yuko mu gihe cyo gutwita ari igihe uba ukwiriye kuzirikana ibintu bigera kuri 3: ubuzima bwawe bwo mu mutwe, aha ndavuga kwirinda agahinda, kwirinda ishavu, kwirinda umubabaro kuko bishobora kwangiza umwana uri mu nda. Ukita ku buzima bwawe bw'impagarike, icyo nakwita physical appearance. Uko watwita kose, uko wabona ko wahindutse wenda mu miremerwe yawe, ntibikwiye gutuma wumva ko wabaye mubi, ahubwo ukwiye kubyishimira ukumva yuko ari byiza kubera yuko ugiye kuzana umwana ku isi. Ikindi ababyeyi bakwiye kwitaho cyane ni imirire yabo. Umubyeyi utwite akwiye kumenya ko akwiriye kurya neza, akarya indyo yuzuye, akanywa neza bihagije kugira ngo ibi byose bifatanyirize hamwe kurema wa mwana uri mu nda, akazakura neza kandi akazavuka nta ngorane zibayeho. Mu gihembwe cya mbere cy'inda, reka nibutse abagabo ibi bikurikira. Niba umugore wawe atwite mu gihembwe cya mbere cy'inda, zirikana ko ari cya gihe abamama benshi baba bafite ka gaseseme ka hato na hato, batangira guciragura, rimwe na rimwe agatangira no kuruka, yarya kumva ntabwo abishaka, bikabananira, ugasanga ni igihe kiba gikomereye umubyeyi. Nyamara kubera ko indyo yuzuye ari ngombwa ku mubyeyi utwite kugira ngo wa mwana aremwe neza kandi abashe gukura neza, ni uruhare rw'umugabo kubana n'umugore mu gihe agiye gufungura, ukamutera imbaraga, ukamwumvisha akamaro ko kubirya ndetse ukamufasha kugira ngo ashobore kubirya kandi bize no kugira umumaro mu buzima bwe. Nyibutsaga umugabo nkurikiye yuko amasaha yo kurya, amasaha yo gufungura ari amasaha ukwiye kubaha cyane kugira ngo ushobore gufasha umubyeyi cyangwa se umugore wawe kugira icyo ashyira mu nda kugira ngo umwana abashe kugubwa neza. Reka nibutse abagabo kandi ko muri iki gihe cyo gutwita mu gihembwe cya mbere cy'inda no mu gihe cya kabiri cy'inda, igihembwe cya kabiri cy'inda, umubyeyi utwite rimwe na rimwe yumva afite umunabi. Hari igihe yumva atanezerewe, hari igihe yumva atishimye, atari uko hari icyo yabaye, ahubwo biri guterwa n'urusobe rw'imisemburo iri gukorerwa mu mubiri we. Aha rero uruhare rw'umugabo ni cya gihe umugabo atuma umugore we anezerwa kandi ari mu gihe cyo kutanezerwa. Ni iki wakora kugira ngo umugore wawe yumve anezerewe? Hano umugabo ashobora gutangira gushaka inkuru zanezeza umugore we. Ikindi, ushobora kumutembereza, mukagendagendana bya hato na hato bituma umugore yibagirwa bya bintu biri kumutera umunabi. Reka nibutse abagabo ko kiba ari igihe cyiza cyane cyo kuririmbira umugore wawe, kumubyinira ndetse rimwe na rimwe ugakoresha za ndirimbo uzi akunda, kuko indirimbo ni kimwe mu bintu bituma ubwonko buruhuka kandi umubyeyi akumva aguwe neza. Muri iki gihe umubyeyi aba yumva atamerewe neza, umugabo akwiriye kumuba hafi cyane, akamubwira amagambo amukomeza. Reka nibutse abagabo bankurikiye yuko ari byiza kuganiriza umwana uri mu nda. Nimufate igihe mutangire mumubwire amateka y'urukundo rwanyu, nimumubwire ukuntu mwakundanye. Ushobora gutangira ubwira umwana wawe uburyo warambagije mama wawe n'ijambo rya mbere yakubwiye aguhakanira cyangwa kwemerera. Ni byiza ko mutangira kuganiriza uyu mwana, mumubwira icyo mumwifuzaho n'icyo mumutegerejeho, icyo mwifuza ko azaba ndetse n'icyo mumuteganyiriza. Ni byiza kubwira uyu mwana uri mu nda yuko mumukunda kandi mumutegereje. Iyo umugabo ari gukoresha aya magambo abwira umugore we cyangwa se abwira umwana we, bifatanyiriza hamwe kugarura akanyamuneza mu buzima bw'umubyeyi utwite, akumva yuko ibyo umugabo ari gukora ari ugutegura ubuzima bw'umwana bw'ejo hazaza. Ni byiza yuko mugira igihe gihagije cyo kuganiriza uyu mwana, nubwo adashobora kubasubiza ariko uyu mwana arabumva. Ubushakashatsi bwagaragaje ko umwana uri mu nda yumva ndetse ashobora kuvuka azi amajwi amwe y'abantu bamuvugishije cyane.
bisobanuye ko ashobora kuvuka azi ijwi rya papa we, azi ijwi rya mama we. Nimujye mugira igihe rero cyiza cyane cyo kuganiriza uyu mwana uri mu nda. Reka nibutse umugabo yuko mu gihe wabonye umugore wawe atamerewe neza, atishimye, atanezerewe, witangira kumubwira yuko atakigukunda, atakwishimiye, wimujyaginga ngo uvuge ko atakimeze nk'uko yari ameze mbere, ko ibyo yagukoreraga byahindutse. Ahubwo wowe shakisha uburyo umugarura muri mudu nziza kugira ngo mukomezanye uru rugendo kandi muzabashe kugera ku ntsinzi yanyu amahoro. Aricyo gihe cyo kubyara mukabona umwana mwari mutegereje. Abagabo benshi ibi birabarambira, rimwe na rimwe ugasanga amasaha yabo menshi bayamara mu kabari, abandi bakajya gukina igisoro, abandi bakajya kureba umupira. Wamubaza akakubwira ati n'ubundi umugore ambwira nabi, ntaba ashaka kumbona, ntaba anyishimiye. Ntabwo ari uko umugore wawe atakwishimiye, ahubwo ibiri kumubera mu mubiri nibyo bimutera kumera uko nguko ameze. Ahubwo icyo gihe ukwiriye kuba hafi ye cyane kugira ngo umufashe gutambuka icyo gihe amahoro. Reka nibutse abagabo bankurikiye yuko ari byiza ko ugaragariza umudamu wawe yuko ufite uruhare mu kujya kugura imyenda y'umwana. Nimujyane mu isoko, nimujye gushopinga, mugure ibikoresho by'umwana muri hamwe, kandi munafatanye gufunga igikapu cyangwa gukora ivalizi y'umwana. Ni byiza ko umugabo amenya icyo akwiriye gushyira muri ya valizi, ndetse akanamenya n'ibyo umugore we azakenera kwambara mu gihe azaba yamaze kubyara. Ibi byose bitegurwa kare umubyeyi ataragera kwa muganga. Mugabo nkurikiye, ni byiza yuko wibutse umugore wawe ko mukwiye gutegura icyumba azararamo ndetse muzakiriramo uwo mushyitsi muhire. Fatanya nawe kudekora icyo cyumba. Ibyo byose uko ugenda ubikora niko bizana akanyamuneza mu buzima bw'umubyeyi utwite, ndetse akumva akunzwe ndetse akishimira igihe cyo gutwita. Menye ko ibyo bikorwa byose bigira uruhare ku buzima bw'umwana uri mu nda, akazavuka ari umwana mwiza kandi umwana wishimye. Reka mbibutse yuko ubuzima bw'umwana uri mu nda ari ubuzima buri mu maboko y'ababyeyi bombi. Ndimo nsoza iki kiganiro, reka nibutse abankurikiye yuko umwana tutamuha uburere yaramaze kugera ku isi, ahubwo uburere bw'umwana tumuha akiri mu nda. Abagabo benshi rero bajya bibaza niba hari icyo byaba bimaze. Nkuko mumaze kubyumva muri iki kiganiro, mwumvishe yuko bituma umubyeyi yumva arinzwe, ari protected, bituma umubyeyi yumva aguwe neza, bimugarurira morale yo kumva yishimiye icyo gihe cyo gutwita. Ikindi bituma uyu mubyeyi yumva akunze umugabo we, cyane cyane ko muri iki gihe ababyeyi bamwe na bamwe bashobora no kunanirwa gukora imibonano mpuzabitsina, ariko iyo ari kumwe n'umugabo we cyane, icyo gikorwa gishobora gushoboka bitagoranye kubera ko urukundo rwanyu rurushaho kwiyongera. Reka nibutse kandi abagabo bankurikiye yuko ndetse bifasha uyu mubyeyi kuzageza igihe cyo kujya kunda acyumva anezererewe iki gihe cye cyo gutwita. Abamama benshi bajya bifuza kuba hafi y'abagabo babo, ndetse bakifuza ko abagabo babo bababa hafi. Niba umaze gusobanukirwa icyo bimaze, mugabo unkurikiye, ba hafi y'umugore wawe. Ushobora kwibaza utese mbaye ntirirwa mu rugo, mbaye njya ku kazi, mbaye nkorera kure, nabigenza gute? Muri iki kiganiro reka mbibutse yuko aho waba uri hose, icy'ingenzi ari kuzirikana ko umubyeyi utwite agukeneye. Ushobora gukoresha telefone ukamuganiriza, ushobora gukoresha video call ukareba uko umugore wawe ameze, ushobora kumwoherereza message. Gerageza uburyo bwose bushoboka wereke uyu mubyeyi ko umuri hafi. Niba ukorera kure ntawakubuza guhahira urugo, ariko zirikana ko n'umugore agukeneye, na kagahe wabonye ko kuruhuka utahe kare kandi ube mu rugo. Ibyo byose mvuze byafasha umugabo kuba hafi y'umugore we, ndetse n'umugore nawe akwiriye cyane guhamagara umugabo, kumwandikira, kumwifuriza akazi keza, bakumva bari hamwe nubwo mu buryo bugaragara baba batari hamwe. Soza iki kiganiro, reka mbararikire kumenya ko gukurikirana ubuzima bw'umwana wanyu ari inshingano y'ababyeyi bombi umwana akiri mu nda. Nzagaruka mu kiganiro cy'ubutaha mvuga icyo bimariye umubyeyi utwite igihe umugabo abanye nawe umubyeyi ari kunda, ndetse no mu gihe umubyeyi agiye kubyara. Reka mbararikire gukora subscribe batarayikora, ndetse mukore like, mutwereke yuko muri kumwe natwe, muduha comment kugira ngo tumenye ko ibi biganiro hari icyo bibamariye, kandi mudufashe gusangiza aya makuru abandi kugira ngo dufatanyirize hamwe gusigasira no kubungabunga ubuzima bw'umubyeyi n'umwana. Murakoze, naho mu kiganiro cy'ubutaha.